Reka mbabwire icyuzuye umutima kimpa amahoro kikantera kwishima kimpa umudendezo kuruta ibindi byose samafaranga sin'ubutunzi sin'inshuti nziza mubyumve ahubwo ni impano y'agakiza. Yesu ashimwe cyane inshuti y'umusaraba mwene data, amahoro y'Imana abane nawe. Reka twongere dushimire Imana umuremyi wacu, dushimire na Yesu Kristo umucunguzi wacu waduhaye gushikama mu buntu turi mu uyu munsi, kandi dushimire umwuka wera twahawe isezerano ry'uko Imana iri kumwe natwe ibihe byose, ikadushoboza gushyira mu bikorwa inshingano zacu twashyiriwe hano ku isi. Naho zinsoma mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo rwa mbere ibice 4 murongo wa 4, mpasanga ijambo numva umwuka aricyo arimbwiyeho. Haranditse ngo Imana irashaka abantu bose bakizwa bakamenya ukuri. Sinzi niba wari ubizi, ariko ikintu gikomeye muri iryo jambo ni uko ishaka abantu bose. Ijambo rikomeye natekereje ndivuga bose. Hari igihe tujya dutekereza ko abangaba twabonye bakiriye Kristo aribo bari bagenewe gukizwa, ariko buriya ikintu Yesu yakoze Golgotha ameze nk'uko umuntu yagenda akishyura ikiguzi muri hoteli akabwira umuntu wese ngo narishyuye uzagende nugerayo ubereke ibimenyetso bazakwakira, warangiza wowe komeza guhangayikira hanze kandi ufite uwakwishyuriye. Buriya amaraso ya Kristo n'imbabazi yatanze yazihaye abariho icyo gihe kugeza uyu munsi, abantu bose mu nzego zose, abakomeye, aboroheje, nta n'umwe atahaye ayo mahirwe. Ariko hari igihe tujya twicara twareba umuntu afite ibyaha byinshi cyangwa ari kure y'umusaraba n'iby'Imana ntabyumva, tukaba tuturiya we ntabwo rwose yacunguwe, ntabwo uriya we yishyuriwe ikiguzi kigorogota. Ariko Pawulo aravuga ngo Timoteyo umwana wanjye, ndashaka usengera abantu bose ukabyo bavuga mu mazina, aravuga ngo n'abami n'abatware nabo basengere. Amubwira impamvu agomba kubasengera, aramubwira ngo Imana irashaka abantu bose bakizwa bakamenya ukuri. Ni ukuvuga ko ba bantu bawuzi, ba bantu uzi ibintu by'Imana babitera umugongo batanabyumva, nabo Imana irashaka kubakizwa. Ba bantu uzi bakomeye bo ku isi, abantu bakomeye rwose ku rwego rugaragara, bafite ubutunzi bwinshi n'imbaraga n'ubuhanga n'ubumenyi n'ibindi bakwirata bitandukanye, Imana irashaka bose bakizwa bakamenya ukuri. Ba bantu bizi ko badasanzwe barahari, nabo tugira abantu, tugira imiryango y'abami, tujya twumva abantu b'abami n'abamikazi, abo nabo ngo Imana irashaka kubakizwa, nabo ngo barimo. Ba bantu baba mu madini adasenga Kristo atamwemera nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo, muri iryo jambo nabo barimo. Irashaka abantu bose nabo bakizwa bakamenya ukuri. Ikibazo kivuka rero biragenda bite ngo bakizwe? Buriya kugira ngo umuntu akizwe hagomba kuzamo uruhare rw'Umwuka Wera. Nta muntu n'umwe ufite umutwaro uko abantu bakizwa kurusha Umwuka Wera. Aka ikibazo kikavuka kuko Umwuka Wera nanone adakorera mu giti, si uko atagikoresha, yakoresha n'igiti n'amabuye, ariko mu byo gukizwa Umwuka Wera agira umuntu umugendera. Biravuga ngo ninde watugendera? Aho uhite wibuka ijambo Yesu yavuze, yaravuze ngo
musabe nyiri bisarurwa yohereza abasaruzi basarura ibisarurwa bye, musabe musenge musaba nyiri bisarurwa yohereza abasaruzi. Nuvuga ko hakenewe abantu bagenda, kandi abo bantu ni wowe. Buriya wowe uri umusaruzi ukomeye, ni wowe umusaruzi ukomeye bariya abantu uyubona. Uburyo bwa mbere ni ukubanza kubakunda, ukamenya ko aba bantu nubwo bameze kuriya kose afite intege nke n'ibyaha byinshi bimeze kuri ubizi, uwo Yesu yacunguje amaraso nabo barimo, nuko batamenye amakuru. Kandi nawe niko wari umeze, wamara kubakunda ukabagirira umutwaro, rero ukajya ubasengera, warangiza ukabwira Imana ngo Mana bari njye utuma, ariko ukamenya ko utapfa kubajya imbere n'ubwenge busanzwe n'imbaraga zisanzwe, ko akeneye Umwuka Wera. Ariko ni wowe Imana ihagurukije ngo ugende ubabwire ngo Yesu arakize. Urakoze, Imana iguhe umugisha. Yanciye w'imanzi mu kiganza kiwe, niwe mwungeri undagira hatoshe, asubiza intege mu bugingo bwanjye, amazi menshi ntazantembana, no mu muriro ntabwo nzashya, agakiza n'intwaro yanjye. Yanciye w'imanzi mu kiganza kiwe, niwe mwungeri undagira hatoshe, asubiza intege mu bugingo bwanjye, amazi menshi ntazantembana, no mu muriro ntabwo nzashya, agakiza n'intwaro yanjye. Yesu, wowe bendera ry'agakiza kanjye, nagushima, nagushima. Yesu, wowe bendera lakwabo, usifiwe. Shama. Usifiwe.